Kandi witonde, witonde, utanyikira ariko. Umukecuru mwiza niyo mupfuye. Ndakwiyamye. Ndakwiyamye. Urongera kuvuga, ndakubarura, ndakubarura wowe. Wambwiye urutirigongo rubi wamuhamagara. N'umujama asa uri tayari nkwereke? Nta kabiri ntaki. Ngo nta kabiri ntaki nose we yagukundira iki? Akanyamanza nkanje. Nanjye nkahanje. Hano ikiyo ni Iyo nkawe. Nyamanza se wawe. Kiyo mwana arankundaga. Umva bro. Nanjye nkamukunda. Umva bro. Ahubwo ku mwana nkundaga Ntabwo urandusha. wandya umwana bro, urumva? Sora kabi rwose. Jya kwahira inka Jewe ziri. uriya mukobwa ni uwanjye. Umusore nkawe udashoboye no kwitangira n'umusore aragukunda. Ese reka nkubaze, icyo ari kugukunda nuko wacukura wese wowe ngiye dushobora kuba twakwicara aka kanya nubwo nta kintu mfite, nkapaka bampamagara nkabona amafaranga nkamushyira gake, nose wowe Wakoze iki? Nakoze iki? Wakoze abantu mu mufuka, wagize gute? Njyewe byumvikaneho, nshuti wanjye. Akose ni gute ubundi nisanze? Abizi. Ni gute nisanze ahantu kweri? Ibyo birakureba. Umva, byereka nkubwire, si dusanzwe tuziranye mbere uriya mukobwa yuko aza? Turaziranye, ariko nyuma yaho twashwana. Twashwana dupfa Ugaca aha, umukobwa. nanjye nkaca aha. Nanjye rero aka kanya twashwana kuko ntabwo Bikarangira. nakemera ko wandya umukobwa njye napfunikiye ubwanjye, wowe noneho uvuye Nagusiba mu Nta nshuti n'amezi zanjye 2 zose. umaze i No mu Kigali. bukwe ninzagutumira. Kabera no mujama ndaka. Kandi yabwiye n'iwabo ko afite umuhungu akundaga. Wavuye Witwa hehega? Rudasumbwa. Wavuye hehega? Uvuye mu majyaruguru. Mu majyaruguru noneho ubwo uzi njyewe navuye mu marwa hagati y'igihugu. Mu rwagati y'igihugu nta kibazo. Ibyo ntibindeba, icyo nzi cyo njyewe Ako ngize nk'Imana akahita agera hano. Ijana We ku ijana. ngize nk'Imana akanyura ahangaha. Wabura aho Ngize kwigwa. nk'Imana akanyura ahangaha bro, utazandeba ngo nuko nambaye sandari. Njyewe iyo nose mba nsa neza. None buriya ni uko utanazi n'ikindi ankundira, biriya bintu by'amashamba mfite. Amashamba niyo agukundira? N'ibishanga. Ariko atakaza. Iyo natayemo ibirayi twapakije ahita avuga ati Agukundira amashambaga. Rudasumbwa ntawe umusumba. Reka Ariko nkwibire nkawe rero akabanga, Rudasu ugiye kuzasaza Rudasumbwa nabi. Nimba witwa Rudasumbwa ntabwo bivuze ko ibintu byose wabisumba. Nta muntu wansumba. Wibeshye. Kereka wowe umeze nk'agasumbashyamba, ariko ntacyo usumbisha. Agaswingenge. N'ubundi ugiye Ako kuzasaza se- nk'agatebo gasaza gasoza. Ako se wikanze iki? Wariye iki? Wariye inyama itumva? Wariye? Sha, iwacu baranze, iwacu Ako baranze. Ubundi nanjye ndi gutongana. Kandi na chérie wanje aranze. Shyira wawe arakuzi si uba ashaka kwihakana. Ariko se nyihakanye ati ankunda dukundana. Rero reka Ntarabimubwiye. nkwereke, sibyo? Nawe urabimbwiye. Reka dureke kwica gahunda yacu, n'undi twari turi kugenda kandi wahoze unanonganya kare kuva turi kuva ruguru iriya. Ibyo bintu nabyo nananze. Induru zawe se Izo zanyoroheye? Aya nabyindura, icyo kintu nicyo kintu nanze. Injara agatema. Wahoze ununganye. Ko wagira ngo uri gutema ibiti, ibyo bintu. Mani njye Karabo, Bebe. Chérie. Chérie. Si uyu nakubwiraga se? Yagiye gasi niwe nakubwiraga n'ubu se? Uyu yarankundaga cyane, njyewe naramubwiye ikindi nubifi nzahaba amazi uzuranyoga buri munsi. Aragukundaga. Umbemo. Kuva ryari? Ubuzima bwiza. Ese muri kumva? Wambwiriye Igihe gatumura. cyose numvishe ubugambo muri kwibaraguza. Kuvuga. Uyu mufuka urimo ubusa. Mwakwigisha. Wumbwiriye. Mwavuze si bundi mwe mwambaye ko nabumva. Oya. Ese ndi muri mubi? Ariko usanzwe unkunda. Njye nta jambo rimwe Sanzwe. nakuvuze. Sanzwe. Njye nawe turakundanaga. Nkunda nde? Njye nawe turakundanaga, njyewe nawe. Inde? Ni njyewe Rudasumbwa. Yego njyewe nawe. Baby, ngo ni Rudasumbwa da, kandi njyewe urabizi ko twikundanira. Wakunda umuhare se? Oya, buretse. Unsize Oya, njyewe buretse. umwami w'ishyamba. Njye ndi umuhari. Buretse, muri gupfa iki mu buzima bwanyu? We ari kuyifata akagira umunwa muremure nk'uwisandi, akavuga ngo uramukundaga, ngo ibiki, kandi njyewe ukundaga nkabimubwira ntabyumve. Nkagukunda se wowe? Eh, Ufite cyane. iki se wambwa? Eh? Ufite iki? Mfite iki? Ariko njyewe urabizi amashamba mfite, twarabivuganye, nakweretse n'ibyangombwa. Amashyamba si n'inkararisha. Okay, naribi sibyo, oya, buretse. Nose uyu musore udashoboye no Buretse gato, kwitangira buretse gato. umusoro niwe wakunda? No, no, Iryo shyamba wunangira. naribi. Wowe Oya, wunangira. iryo shyamba naribi. Risinye. Rimusinyeho. Urinsinyeho. We n'ubundi tuzasezerana ivangamutungo. Uretse gato. Musinyeho baby wanjye. Kano Tugenda kanya. gure byeri turi nywere iryo shyamba wowe. Nuse Baby, turasezeranye. Ese ubwo nkaho ufite icyo uri kuvuga gutya? Mumbwirire. Ariko nyine njye Yanitse agatuza ameze nk'inuma batumye muri Kongo. Ariko njyewe urabizi nyine njyewe nuse baby chérie iki Mumbwirire. Uyu nguyu usubiza ko yaje adutera. Nk'abanyamagambo bakubwiye. Dusanganye se? Ngenda gukundaga. Ikindi gisigaye jya uvuga Ambaza umwaka utarambaye na turimo. kino kigofero. Turi muri N'ibyo bibiri bintu kangahe? Ubugoryi gusa ufite mu mutwe wawe. Turi bibiri kangahe? Ibyo nanabireka. Ibi nta n'ibyazi. Ariko tukaguma tugakundana nk'uko unkunda. Si ubundi wowe kuri kuvuga ubundi wowe Wabindura ufite iki? Ni ukukubona nyine wasokoje. Yatoboye amatwi yagize Ceceka nawe ntumvugire. Ngaho Akubita byivugire. urushyi. Ubundi wowe ufite iki? Njyewe ariko mfite urukundo. Urwo rukundo se ndarurya, ndarushyira mu isafuriya nduteke. Njye nirwo ntafite. Ziba nawe, ziba ko nawe ntabwo naguhaye ijambo. Urwo rukundo ndarurya, urwo rukundo ruranyambika, rurakora iki? Byumve. Urukundo ni rwiza. Ubwo bwiza sindabukura he nyine nta mafaranga Njye mfite amashamba, Ziba ariko nawe. Ariko nanone ubwo urukundo rwanjye njyewe nemerewe no kuba nanakora akazi ariko kose nose mvuga ngende nongegera. Ese wakundana no nongegera. Je utema inzara iri gutema amara. Okay, ceceka nawe tuzi. None se gatemwa amaguru. Umva reka mbabwize ukuri. Njye ngiye kwigendera. Ndabona ntazi ibyanyu. Mureke ngende mbaze umwe umwe ubundi mufunge iyo miyozo yanyu y'iminwa, sibyo? Mubwire. Nafunguye umunwa nyine funguye umunwa. Hey. Okay, ngo mbwire. Cyo nikavuge. Uyu wamwanze we twakwanze bugiye. Wavuye muri competition. Ahe mwese mwatuza, ahe mundi muri mubiki. Njye natuje, nayamanitse. Nawe wazibye. Ntago ndi kuvuga cyo vuga, kabwire. Nyire ziba. Kabwire. Wowe uravuze ngo ufite amashyamba. Njye ndagukundaga mfite amashyamba. Urwo rukundo ndarujya mu ufite amashyamba. Winamvugisha. Nibishanga. Wamaze ibyo ufite byose. Fata ishyamba rya 5 miliyoni urinyandikeho. Ndabyemera ko uyafite. Dusezeranye nawe. Ahe nsoza nawe kise. Nuzi ntago nkunda. Icyambere se unkunda se. Ariko bari we wakibasezerana no mu rugo. Mbese imbwa imeze nk'imbabura yifite iki? Subu nkaho usetse. Usetse yuko ngaho umubaza ko nibe nanje mfite ishyamba. Ntabwo wakikaruma. Nibishanga nkahinga ibirayi. Ko kiri moto. Baza ngiye ndarerekana n'iyi. Kabaze. Munzibeho pe. Ukabwira ukuri twe twikomereze. Nahoze numva kare mumvuvura mu matwi yanyu wajya ngo ni imvuvuri ziri mu matwi yanyu. Kandi ngo karagukunda. Ngo ziba nyine. Hey. Njye ratanyibariza. Kankubaze wowe ufite iki? Njyewe. Nukubona n'umusatsi umutwe wakoze neza. Wabyindi. Amafaranga ari he? Amafaranga. Ntigashobora no kwiyogoshesha. Ziba. Yego. Nyine wowe nawe vuga ngaho. Gasubiza ariko. Kitinza abantu. Uyo wigenda sheri turajyanire. Gashije ku munwa gashira amenyo. Warumbajije. Ariko se weho woroshe niba dukundanaga utageje. Naye nkubajije ufite iki? Amafaranga ari he? Ugashoboye no kwiyogoshesha. Wazibye. Amafaranga njyewe mfite mubyara wanjye uba muri Amerika yajya twohereza ku madolari ukarya ukagura imyenda myiza ukisiga make up nziza. Niyo ufite. Nibyo nyine nibyo ufite. Nyine ayo ngayo nayo ingenzi yo kwifashisha. Okay, nari. Ngura agafanta se ko numva hashyushye. Okay, ngo ohereza 10,000. 10,000. Ibyo se kari nkinda kumutinda amafaranga. Gira nyine, gira vuba ndashaka kugenda akayaga bebe ndashaka kugenda. Akanyenyeri karakora. Kadakora. Wowe siri shira morate sheri. Jinde gukundaga. Ikindi nzagutera. Gira vuba shira mu paso. Usa n'isumba isumba karisimbere. Oya. Okay. Akase ntugahaye ukuri. Barakoze. Si tujanye se. Mukomeze janye. Tujane. Sheri uya. Habaki. Zamuka kugenda ninde? Urani sheri wanje. Muri kurwanira umukobwa ugena hereye numva. Uziko nahagaze hara nkakomeza nkumva. Muri kurwana ndahari abakobwa barabuze. Gatumuhamagare bure. Ndahari. Mwamuretse akagenda asirishano rimwatse uri kugenda. Uyu arimo uyu ari kwigwanya. Ngiriki. Naho njewe uyu ngunda sheri wanje. Murebe nyashe no kuri kwimana mukarwanira uyu mukobwa. Uvuze ishyano. Yesu wakagakobeka. Basi gatajya nawe nawe. Wazengereje abahungu n'abanye wabasararanze. Sigaho. Naho ubundi ibintu biri. Uri sheri wanje. Reka mbwire madamu. Niba uri na madamu, umva madamu. Niba uri na madamu cyangwa uri ngo ngiye ngo ndinki. Nyoko cyangwa nyoko wawe. Kunda inda y'umusore idashobora no kwisangira umusoro. Mama wabo ubuvivi. Shu iki kintu. Yego mwami Yesu. Ibyo birahagije ko firi ryo rikora muri Kigali. Reka rikora. Wewe. Aka gakobwa ubundi mwakajyanye. Ndi kwibaza. Ndaharira. Aka gakobwa ntacyo gatwaye. Ujane nawe. Jereka ngo we nambwana ndusha n'imbaraga. Bano bose nahitana nabaye kujyana. Wewe ntumenyere wewe ngo fuso. Kore kurada. Kandi witonde. Witonde. Muri gupfa bakobwa. Utanyikira ariko ariko urambonera di. Ariko urambonera. Ubundi Ariko wiwe madamu wihoraho nako. Ndetse zamaguru. Ndakwiyamye. Uretse z'amaguru. Madamu, ndakwiyamye. Umva. Umukecuru mwiza. Ubirenge niyo mupfuye ndakwiyamye. Ndakwiyamye. Urongera kuvuga ndakubarura wowe. Wowe ndakwiyamye. Numbona yuko ndi muto nakwikora. Ariko she reka ariko nkwere. Je nakugwanirira si ubibonye. Naguhanze amafaranga. Uretse ariko. Je nakukundaga. Nta n'isoni. Ako mureke. Genda. Bimeze bite? Ariko se wareka. Ari kumenyera. Je nikuzanye n'umukobwa. Ariko ngiye nikundira umwana. Uretse gato. Agukubita urushyi. Bakubite. Bakubite. Please. Ingegera gusa. Uretse gato. Niba nikundira umwana. Gabanya umunwa. Ikibazo ni iki? Wazi ibyo kumva ibyo. Nawe uvugisha ukuri. Ikibazo ni ikihe? Ngiye nkundaga umwana. Wowe nande mufite. Waramukunze se waramunanze. Uretse gato, uretse gato. Nankunda nagukunze. Uretse muko we. Ceceka. Ntabwo nagukunze. Wenda gukubita urushyi ugira ngo ni inkuba ikwashije. Ceceka. Wowe. Ni wabo barabizi. Inshinzi. Banzi nandure nirambwa. Ni urishinze. Janye nandure ninombwa. Dufate. Ariko cyo nibavuge. Uretse gato. Uvugisha ukuri. Ndashaka kubabaza ikibazo ni iki? Murapfa iki wowe n'uyu nguyu? Ngwino hano. Ngiye nkundanaga n'uriya mukobwa. Sinkundana nawe wa mugabo. Ceceka. Turakundanaga. Ceceka. Ntabwo mubona abana bashungereye bo ku mashuri mwacecetse. Muceceke. Mu Rwanda. Ikibazo ni iki? Ni wowe mukuru mbaza. Ikibazo ni iki? Ni mukuru akakuza nk'igihaza ni wamukinga ceceka. Wazi ibyo baguha ijambo. Nakomanyura. Ceceka. Mureke. Ese ni nkawe. Waretse kurwana. Mureke namugufasha. Reka telefone batayikumena. Telefone barayimeze gutya. Ngwino. Twaturi umugore rumeze gutya ntarukubita nkarwica. Gato. Hejuru ya Oya wifata nyimene. Njye nakubarura wowe. Uyu niwe nkunda. Kasubiye. Wewe ngukize. Kana ko karashyanga ngukize. Muri kumva Nakubarura ijisho. Bakobwa impande. Uretse gato. Akunyize. Ariko se zana inkoni jya nibyo mushaka. Nawe ukoresha. Wowe. Uretse baze ndebe. Ikibazo ni icy'uyu n'uyu. Murapfa ikibanza umbwira icyo mupfa. Nje ari ikintu dupfa. Nje uno mukobwa namumenye. Wisheri wanje. Tonda ariko. We. Uretse barakuvuga. Uri kumva? Nje nikundanye n'uyu mukobwa. None bwivuye mu ntara ejo bundi ushaka kumunjyana. Wewe wavuye he? Nje ndi wina. Uretse gato. Wowe wina he? Nje ndi wina i Nyamirambo. Nawe ni uw'inyamirambo? Uyu ni umukobwa? Ni uw'inyamirambo. Aha. Uretse gato. Ye muko. Ntwara gake. Ukunda n'uwo. Ntwara gake rero. Subiza. Ndasubiza untwaye gake. Vuga. Ndasubiza untwaye gake. Ntwara gake. Ndagukura hano. Wahagaze hano ubundi ukora iki? Ahubwo se mugana nonse mwigendera. Igendera. Yo ningenda barasara. Urashaka nde muri abo? Urashaka wowe wavuze ukunda ukamenya aho mpagaze. Urashaka sinjewe. Urashaka. We wavuze wowe. None se ukunda njye ndashaka uyu nguyu. Akana n'ibiceri ipinda we bro. Akahe. Akahe. Uretse mbabazi. Karakwemera se. Yemuko. Yemuko udafite amafaranga urakwemera se. Ariko umuzamu ni sosha. Njye umuzamu wawe. Umva mureke mbabwire njye nigendere rero. Ntari amafaranga nje. Urankunda. Ariko nawe niba bagiye kunkubita genda urangize. Urankunda. Uyu yakwanze yarankunda. Wanyanze. Uretse kuntwara. Urankunda. None ariko reka nkubwire. Nyine reka nkubwire. Ariko se ntabwo mfite. Kwemera none nyana yembwa iri gutega amajambo. Ndazica. Inyusica. Umwana se waramubyaye. Madamu. Turongera tumatane ikamyo. Madamu wabonye. Nakomena wewe. Madamu umenyere. Reka. Ntucingaho nanjye. Urubavu rwanjye. Umva. Shyiramo inkoni. Aka. Umva. Shyiramo inkoni. Urubavu rwanjye ntabwo nihenda bya samukuru. Urumva? Nibe binakwerekaga. Urumva njyewe. Gikumite. Kandi witonde. Witonde. Utanyicira ariko umukecuru mwiza. Ubirenge niyo mupfuye ndakwiyamye. Urongera kuvuga ndakubarura wowe.